nakuze nziko ndi mubi. Urumva kubera ko nakuze nyine bambwira ibintu bitari byiza kuri njye. Isura yani kuntutse nje mba ndi mwiza byadanje niba umuntu ukabona ndi mubi ibyo birakuri. Twiswe babi tubwirwa ko isura kitacuruzwa gusa nago byaduciye intege ahubwo byatubereye impamvu ndetse n'imbarutso yo gukora cyane kugira ngo tubereke ko byose bishoboka. Umva igitangaje, abitwaga babi uyu munsi babaye ibyamamare kandi babaye abasitari, babaye nk'umugore udafite uburanga ariko byibura nyine uzi kwita cyangwa se gutetesha umugabo wiwe. Nawe tekereza umugore utari mwiza cyangwa se udafite uburanga ariko byibura yubaha umugabo wiwe kandi akubaha n'abavandimwe muri rusange cyangwa se n'inshuti ziwe muri rusange. Uyu munsi ngiye kubwira cyangwa se kukwereka urutonde rw'ibyamamare 5 abasitari 5 babwiye yuko rwose isura yabo itacuruzwa na gatoya, isura yabo naho izabageza kabone ubwo bafite tara cyangwa se baba bafite impano imeze gute. Ku mwanya wa mbere w'abasitari babwiye yuko batazigira binjiza amafaranga na gatoya kubera uburanga cyangwa se kubera isura yabo, turasanga uwitwa Sano. So nakuze bambwira ngo ndi mubi, urumva bambwira ngo mfite agahanga kabi, kandi bambwira ngo meze nk'abahungu nyine nta kintu na kimwe cyiza nakuze nziko mfite. Nivuga Sano akenshi abantu benshi bahita bumva indirimbo ivuga ngo biryoha bisangiwe. Uyu numwe mu bakobwa bakunzwe cyane, bafite impano, bafite talenti kurenza uko ubitekereza. Sano ni umukobwa wa mbere mu Rwanda ujya kuri stage abantu bose bakavuga ati wow, uyu mukobwa afite talenti, uyu mukobwa ararenze, uyu mukobwa afite sound, uyu mukobwa afite melody kurenza abandi bose hano mu Rwanda. Sano no mu gushyira ku rutonde rw'abasitari babwiye yuko cyangwa se bakomerekejwe no kubwirwa yuko bafite isura cyangwa se uburanga butakinjiza amafaranga, uburanga butazagira icyo bubagezaho. Ariko uyu munsi reba icyo Imana yakoze, uyu munsi reba uko Imana yabigenje. Uyu munsi niwe mukobwa ujya kuri stage tukavuga ati wow, uyu mukobwa afite talenti, uyu mukobwa igitaramo cyose yazamo nta muntu utagicikwa cyangwa se nta muntu utakishyura amafaranga. Bivuze ngo Imana igiye gusapotinga iyo igiye kugufasha, ntabwo yita ku buto, ntabwo yita ku isura, ntabwo yita ku cyo uri cyo cyangwa se ku buryo ugaragara, kandi ngo nahana Imana itagukura. Ku mwanya wacu wa kabiri w'abasitari cyangwa se w'ibyamamare byabwiye yuko rwose isura yabo itakinjiza amadolari na gatoya, itakinjiza amafaranga, ariko uyu munsi Imana nyine yarabihinduye cyangwa se navuga yuko yabicayuye. Turasanga uwitwa Amajide Black. Buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ijambo ry'Imana. Arabahamagawe ujye wibuka wahamagawe kuri nimero yi. Arabafite umuhamagaro. Ugeze ko nje nta muhamagaro mfite. Erega umuntu ufite amavuta uramurebuka mumenya. Ubu ufite umwere. Ese ninde muntu utazi izina Amaji? Ninde muntu utazi izina Amajide Black? Ese ninde muntu utazi indirimbo yitwa Nyabarungu? Bivuze ngo ibyo twibwira byose ntabwo Imana igendera ku isura kandi ntabwo igendera ku butone, igendera ku cyo uri cyo ndetse kandi ikagenda no ku cyo nyine wifitemo. Amajide Black none namugushyira ku rutonde rwacu rw'abasitari ibyamamare byabwiye yuko isura yabo, uburanga bwabo butakinjiza gato cyangwa se nta kintu buzabagezaho. Ariko uyu munsi n'abagabo, uyu munsi bamwe na bamwe barakomeye cyane hano mu ruhando rwa muzika cyangwa se muri sinema. Umwanya wacu wa gatatu w'abasitari babwiye yuko rwose isura yabo, uburanga bwabo butazigera bubinjiriza cyangwa se n'ahantu buzabageza na gatoya. Turasanga umunyarwandakazi witwa Sheri Silva. Uyu mwese muramuzi n'umwe mu bakobwa batangije umushinga witwa Sheri Silva Foundation. Uyu mushinga ufasha abana bafite impano cyangwa se ufasha kuzamura abana bafite talenti. Wagaburiye benshi kandi rwose wagiye utuma nyine abana benshi tubamenya, wazanye abasitari benshi hano mu Rwanda b'ibyamamare harimo ba Davido ndetse n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye. Rero bivuze ngo uyu mukobwa Imana yaramublessinze kandi isura yatangiye kutubera mwiza. Ese niwe musore cyangwa se nuwuhe mugabo utakifuza yuko mu Rwanda Sheri Silva yamubera umugore? Bivuze ngo isura iyo yamaze kumenwamo imigisha y'Uwiteka ihinduka nziza. Buri muntu wese atangira kugenda abona uri gusa nk'Imana, uri gusa nk'akamarayika cyangwa se uri gusa nka Bikira Mariya. Ubundi abakobwa nibagira bati rwose umusore udafite amafaranga nasure cyangwa se nyine makeya na buranga bwe, ariko yagize amafaranga cyangwa se Imana ikaza mu bye atangira kugenda nyine asa nk'akamarayika cyangwa se akagenda aba ibogari gake gake, kandi twarabonaga atari ibogari. Rero nyamuneka ndahamya nashidikanya ino video iri kugusigira isomo rikomeye cyane.
amazi yayahinduye divayi bivuze ngo yakeneraga sawa. Reka dukomereze ku mwanya wacu wa kane w'abasitari ibyamamare byabwiwe yuko isura yabo uburanga bwabo butazinjiza n'idolari rimwe, ariko today bari kugenda mu modoka nziza. Ariko uyu munsi yageze kuri stage, ndakubwiza ukuri niwe musitari wa mbere hano mu Rwanda uhagarariye abandi, ubyangu byemere 001 ararenze. ubu nta wundi yitwa Bruce Melody cyangwa se umwite itaha iwacu Bruce Melody. Bruce Melody yabwiwe kenshi yuko rwose isura yiwe itacuruzwa, itakinjiza na gatoya, ariko uyu munsi iyo ageze kuri stage, iyo yibeshye gatoya akarikura umuzigo, abantu benshi baravuga ati rwose Melody 001 top 1 ni uwa mbere. ubyangu byemere Bruce Melody afite talent, afite impano kandi rwose idasanzwe hano mu Rwanda. Havuye Mutayiga se niwe musitari wundi uzi wahiga Bruce Melody? Ese iyo ageze kuri stage wumva ibintu bimeze gute? Ese Bruce Melody basi iyo wumvishe indirimbo ziwe Munyakazi nyine wumva bimeze gute? Uyu ni umwe mu bagabo bakomeza kugenda bahereza inspiration abasitari benshi, abana benshi bakiri bato hano mu Rwanda. Nyamara akiri muto arabwirwaga ngo isura yawe uburanga bwawe nta hantu buzakugeza na gatoya. Nakubwiye ngo iyo Imana imennyemo imigisha iguhindura izina kandi iguhindura n'amateka. Bruce Melody today ari mu basitari binjiza amafaranga menshi, nyine binjiza akayabo k'amadolari. Ese yasura bavuga ngo ntabwo yakinjiza, today bimeze Bruce Melody namugushiye ku rutonde rwacu rw'abasitari ibyamamare byabwiye yuko rwose isura yabo uburanga bwabo butakinjiza na gato cyangwa se nta hantu buzabageza. Ariko uyu munsi arinjiza amafaranga menshi, akayabo k'amafaranga rwose. Ndakubwiza ukuri izina Bruce Melody gusa yagukunze cyangwa se nyine akakwitaho akagushaka, ndakubwiza ukuri nawe ubwawe ubuzima bwawe bwatangira guhinduka ubiriba cyangwa se Imana yita iguhindurira amateka. Ku mwanya wacu wa gatanu w'abasitari babwiye yuko isura yabo itabinjiriza, itazigira ibinjiriza, ariko uyu munsi baravuga ngo uko biri uyu munsi urarutejo. Turasanga uwitwa Wese wa Juno cyangwa se umwite Wese. Uyu ni umwe mu bakobwa ngiye nakunze cyane kandi rwose nyine ndamukunda, nyine nkunda inspiration ziwe, nkunda uburyo yitwara ndetse n'uburyo byibura sinzi ngiye ukuntu bamubona. Ariko Wese wa Juno ni umwe mu bakobwa bakomeje kugenda bacibwa intege, ariko ntabwo yigeze acika intege, yarakomeje arakora, arahasoringa, arakomeza ararwana. Ariko uyu munsi ni umwe mu bakobwa byibura bashobora kubaho, bashobora kwigabura, bashobora kwiyambika kandi kubera izina ryabo. Wese yicaye kuri kamera cyangwa se akicara kuri YouTube channel yawe, ndakubwiza ukuri musezeranye ngo ndashaka abasubscribe wenda 10,000 yabakuzanira kandi rwose mu gihe gitoya cyane. Wese wa Juno rero nawe namugushiye ku rutonde rwacu rw'abasitari cyangwa se rw'ibyamamare byakomeje kugenda bicibwa intege, babwirwa yuko rwose isura yabo uburanga bwabo nta hantu buzabageza na gatoya. Rero uru rwa rutonde rw'abasitari cyangwa se ibyamamare bitanu byabwiye yuko rwose isura yabo uburanga bwabo butacuruzwa na gatoya. Ku mwanya wa mbere nagushyiriye uwitwa Aline Sano, ku mwanya wa kabiri nagushyiriye uwitwa Amag the Black, ku mwanya wa gatatu magushyira uwitwa Sherry Silver, no ku mwanya wa kane nahagushyiriye uwitwa Bruce Melody, ku mwanya wa gatanu magushyira umukobwa cyangwa se umunyarwandakazi witwa Wese wa Juno. Abo bakobwa bose ndetse n'abo basore babwiye yuko isura yabo itacuruzwa kandi nta hantu izabageza, ariko uyu munsi bibeshejeho kandi batunze imiryango yabo, kandi nyine muri makeya babayeho neza kubera impano yabo, talent yabo ndetse no gusigwa igikundiro n'uhoraho cyangwa se n'uwiteka Imana yabo yabaremye. Burangiye mvuga ngo umuntu nakubwira nabi, umuntu nakwanga uzamureke, azaba ari kugusabira umugisha ku Mana kandi azaba ari kuguhesha umugisha nawe mu buryo atazi. Imana ikurinde kandi duhana umugisha. Rero kumva nk'ibisanzwe amazina yanjye nitwa Iva, no YouTube channel yacu ikitwa Iva Talk Empire. Icyo usabwa nta kindi nk'umuntu mukuru gukanda like kuri no video niba wayikunze, icya kabiri ugakanda subscribe kugira ngo nyine dukomeza kubana umwetse ku munsi. Tubagezaho ikintu twita Love Talk, inkuru z'urukundo, tukabagezaho ikintu bita Talk Sport, amakuru y'imikino, tukabagezaho ikintu twita Dog Stock, imyine documentaire cyangwa se kuvuga ku byamamare cyangwa se ku basitari, tukabagezaho ikintu bita
trend talk cyangwa se news break cyangwa se break news uko ubishaka ariko ubyita cyangwa se ariko ubivuga upfa kuba nyine wumvisha ndetse kandi nyine wamaze gusigura icyo nashatse kukubwira. Icyo nkwifuza aka kanya Imana ikune kandi duhana umugisha, iguhera umugisha mu mirimo y'amaboko yawe, mu byo ukora byose. Hasta la vista, ciao ciao.